Yego. Yoweri 1 umurongo wa 5. Ehe. Umurongo ushimangira ko Imana yaziririje inzoga. Haravuga hati: "Nimukanguke mwa basinzi mwe, murire namwe abanywi b'inzoga, mucure umuborogo, muririre vino iryoshye, kuko muyiciweho mu kanwa kanyu, murayibujijwe, ntimuzongera kuyinywa." Ndetse n'intumwa y'Imana yaziririje ko inzoga umuntu yanayikoresha ari nk'umuti. Ntabwo Imana yigeze ishyira umuti mu byaziririjwe. Rero niyo mpamvu Basilamu tutanywa inzoga. Muri Korowani nta kintu kivugwaho, Sheikh? Muri Korani. Yego. Korani umurongo wa 4, igice cya 4, umurongo wa 43. Haravuga hati, Imana yaziririje, ivuga kubuza abantu gusare, gusenga banyweye. Ivuga iti: "Yemwe abemeye, ntimukegere iswara mwasinze kugeza igihe mumenye ibyo muvuga." Haje ko aya yindi ibuza abantu kunywa inzoga no gukina urusimbi, aho bavuga bati: "Yasalunaka anil khamri wal maisir." Ngo barakubaza ku bigendanye n'inzoga n'urusimbi. Vuga ati: "Birimo icyaha gikomeye." Birimo icyaha gikomeye. Qur'an ibabwira. Noneho umurongo waje uziririza kunywa inzoga ni muri Qur'ani sura ya 5, umurongo wa 90, aho Gasome. Imana yavuze iti: "Yemwe abemeye, mu by'ukuri bisindisha, urusimbi, kuko ryari ngo nongere njye kuvumba." Mbese iragaragaza ububi bw'inzoga. Voilà. Yego, rero Njyewe ndumva ku muntu afite ubwenge irahagije. Inzoga ni haramu, niyo mpamvu ni haramu, ifite ingaruka bitari byiza. Ariko wowe wafata umwana wawe, umwana wibyariye, ati: "Mwana wanjye badusangira, akira aka kano kayoga." Kweli? Birashoboka? Ni uko uzi ko ari mbi, utayisangiza umwana wawe mutoya. Rero bavandimwe, iyi niyo mpamvu nyamukuru ituma twebwe Abesilamu tutanywa inzoga. Imana yarazirije muri Korani, ndetse tukaba tubonye n'imirongo ko muri Bibiliya inzoga ari ikizira ku bantu. Murakoze rero bavandimwe kuba mwakurikiye isomo ryacu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inzoga ziriya Mützig ebyiri gusa zinaniza gusa umuntu wahinze metero 10 ku 10. Ubonye Mützig ebyiri, njye nahinze metero 10 enari, kuko niwo mubyizi, niwo homme-jour. Wowe urananiwe kundusha kubera inzoga, urazi ko zizishyira mu mwijima. Ah, nibyo, kubera ko zirajya mu mwijima, zituma umwijima ukoresha imbaraga nyinshi, nibirangiza umubiri ucika. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء همزة تاء مربوطة.